kumva ijambo ry'Imana. Nizeye ko twese dufite inzara n'inyota. Amina. Nta mpamvu yo kuba twatanga igihe cyacu tukumva ijambo ry'Imana ariko mu by'ukuri bimeze nk'umugenzo cyangwa umuhango. Ikintu tugomba gukora ni ukuha agaciro ijambo ry'Imana kuko nibyo bishobora gukiza ubugingo bwacu. Amagambo y'abantu twararambiwe, ibikorwa by'abantu twarabirambiwe. Icyo dutegereje, icyo twifuza ni uko twakumva ijambo ry'Imana kandi tukubakwa naryo. Icyo nifuza rero ni uko uyu munsi iri jambo tugiye kuganira ryagira uwo riha umugisha kugira ngo arusheho kubakwa. Bibiliya iratubwira ngo twubakwa nk'amabuye mazima kandi twubakwa kugira ngo tube ubuturo bw'Imana. Amen. Nzi ko buri wese akeneye kuba ubuturo bw'Imana. Nimba harimo umuntu umwe ushobora kumva ko kuba ubuturo bw'Imana ntacyo bimumariye, kuri urwo ruhande njyewe sindimo. Ariko nizeye ko twese twifuza kuba ubuturo bw'Imana. Twifuza ko Imana yatura muri twebwe. Ahari aho wambaza uti se iyo Mana yaza gutura muri wowe inganite? Ariko tuzi neza ko Imana nubwo ari ngari cyane ifite ubushobozi bwo kwihindura muto cyane. Amina. Kandi tuzi ko Imana ntabwo ari umuntu nko kureba inyama n'amaraso, ahubwo Imana ni umwuka. Icyo dukeneye rero ni uko umwuka w'Imana atura muri twebwe. Nizeye ko buri wese ariyo nzara n'inyota afite kuba ubuturo bw'Imana mu buryo bw'umwuka wera cyangwa se umugabane w'Imana. Murabizi ku munsi wa Pentekote ya nkingi y'umuriro yayoboraga Abisiraheli ni Uwiteka Imana, ni Elohim waremye isi n'ijuru n'inyanja n'ibirimo byose. Yaje mu isi noneho atura mu mitima y'abizera. Niyo mpamvu yagiye yigabanya maze kuri buri wese habonekaho ururimi rw'umuriro. Amina. Ni ukubera ko Imana yifuzaga noneho gutura mu mitima y'abizera kugira ngo abe ariyo noneho ibabera umwami, ibayobore. Uwiteka bamugisha. Ntabwo dukeneye umuntu wo kutuyobora kubera ko igihe cyose abantu batuyobora nabi, igihe cyose abantu batuyobora mu nzira itari nziza, kubera ko umuntu ahava akagera nubwo aba ari umupasitori ukomeye gute, buri muntu wese ntabwo ari infaillible. Buri muntu wese ashobora gutsindwa, buri muntu wese ashobora kunanirwa. Nubwo aba ari umuntu wabona gufitiye icyizere cyinshi cyane ashobora gutsindwa, ariko umuntu wenyine udatsindwa n'umwe ni umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Tuzi ko umwami wacu Yesu Kristo ari we ya nkingi y'umuriro yayoboye Abisiraheli bava mu Egiputa. Tuzi ko n'uyu munsi ari we uyoboye itorero ry'Imana. Ntabwo dukeneye kuyoborwa n'abapasitori n'abigisha, nubwo Imana ibakoresha. Ibyiringiro byacu ntitubishyira ku bantu, ahubwo ibyiringiro byacu tubishyira mu Mana. Amina. Niyo mpamvu dukeneye ko umwuka wera yatura muri twebwe. Ariko ntabwo ushobora kwakira umwuka wera utakira ijambo ry'Imana. Umwuka wera cyangwa ubwo bumana buza ku ijambo. Iyo umuntu yakiriye ijambo akihana agahindukira akava mu nzira mbi yari arimo, burya nibwo umwuka w'Imana ushobora kuza gutura muri we. Iyo tuvuga umwuka w'Imana ubwo tuba tuvuga Imana cyangwa se imbaraga zayo. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Icyampa rero buri wese akagira inzara n'inyota, kubera ko hirya yo kugira umwuka wera nta bugingo buhari. Niyo mpamvu kwibwira mu mitima yacu tuvuga ngo twizeye message y'igihe cya nyuma, twizeye ubutumwa bwa Branham, mu by'ukuri ni byiza ariko ntacyo byamara. Igifite umumaro ni uko ubuzima bwa message bugaragarira muri twebwe, cyangwa se uwo mwuka wera cyangwa iryo jambo rigahinduka imbaraga muri twebwe, hanyuma ubwaryo rikivugira. Amina. Ntabwo Yesu Kristo akeneye abantu bamukorera publicité ngo twakiriye umwami Yesu. Oya, reka rero turebe mu mibereho yacu ya buri munsi, turebe nimba koko ubuzima bwa Yesu Kristo buri muri twebwe. Icyo ni nacyo kitugira abakristo. Murabizi neza. Udafite umwuka wa Kristo nta nubwo uburuwe. Niko ijambo ry'Imana ritubwira mu Baroma igice cy'umunani. Utagira umwuka wa Kristo ntabwo baruwe. Kandi ukuvuga ngo umwuka wa Kristo ni utugira kuba umwe nawe. Naho kuvuga ngo twizeye ubutumwa bwa Branham cyangwa bw'igihe giheruka ntabwo byatugira umwe na Yesu Kristo. Intego y'ubutumwa, intego ya message ni ukugira ngo tuba bizera abanyabo. Nitumara kwizera, Imana imaze gushima igitambo cyacu, idushireho umwuka wayo wera nk'uko yabisezeranye. Amina. So urumva rero biradusaba kurenga
ibyo kuvuga gusa ngo twakire ubutumwa bw'umuhanuzi cyangwa ubutumwa bw'igihe cya nyuma. Birasaba ko twakira ubwo butumwa tukabubamo bukaduhindura, Imana yamara kwemera icyo gitambo ikadusukaho umwuka wayo. Amina. Kugira ngo ntabe ariko dukomeza kwiyobora, ntidukomeze kuba abantu bigenga, ahubwo tugengwe n'umwuka w'Imana. Imana ibamugisha cyane. Urumva rero intego y'ubutumwa ni ukugira ngo twakire umwuka wera, kandi uyu mwuka wera tuvuga nta handi ubonera, ni mu butumwa bw'igihe giheruka. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Aho umuntu yakavuze byinshi, mu butumwa bw'igihe giheruka niho harimo umwuka wera. Kubera iki? Ntabwo umwuka wera dufite cyangwa tugomba guhabwa dushobora kubonera mu butumwa bwa Luteri. Ntabwo bishoboka. Nta nubwo dushobora kubonera mu mategeko yo kwa Mose, ntidushobora kubonera mu butumwa bw'ibindi bisekuruza byatubanjirije, kubera ko turi mu kindi gisekuruza, tukaba dufite n'ubundi butumwa. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Ubutumwa dufite ni ubwa nyuma, ni ubutumwa buheruka buhamagara umugeni. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Icyo twifuza rero ni ukugira ngo ubwo butumwa tubwumve, atari ukubwumva gusa twishuka, ahubwo tubwizere mu mitima yacu, tubushyire mu bikorwa. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Nizeye ko ariyo ntego buri wese afite ituma ashobora gutanga umwanya we, agatanga igihe cye kugira ngo ategere amatwi ijambo ry'Imana. Uwiteka abaha umugisha umuntu wese waje afite iyo ntego, umuntu wese ufite icyo kintu ku mutima, Imana imuha umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Twizeye ko Imana yacu itabeshye, ibyo yavuze irabisohoza. Imana ishaka abantu bafite imitima imenetse, ishaka abantu bafite imitima ishaka, ifite inzara n'inyota byo gukiranukira Imana. Ntabwo ari isezerano. Bahirwa bafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Amina. Uwiteka abaha umugisha. Icyampa inzara mufite Uwiteka akayihaza binyuriye mu ijambo rye. Reka rero tudatinze dusome ijambo ry'Imana. Turasoma muri Yesaya 53 kuva ku murongo wa mbere tugeze ku wa 8. Wanakomeza ubishatse ukarangiza n'icyo gice cyose, ariko kubera igihe turasoma muri Yesaya 53 tuve ku murongo wa mbere tugeze ku wa 8. Turasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ninde wizeye ibyo twumvise, kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Kuko yakuriye imbere ye nk'ikigejigeji, nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Imana idufashe cyane. Uyu bavuga kugira ngo muramwumva cyangwa turaza komeza kumuvuga, kuko ni nawe ukwiriye kuvugwa. Amina. Yarasuzugurwaga, akangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ntitumwubahe. Nukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe. Yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Twese twayobye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatane, Uwiteka mushyiraho gukiranirwa kwacu twese. Yararenganye ariko yicisha bugufi, ntiyabumbura akanwa ke. Amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga, cyangwa nk'uko intama icecekera imbere y'abayikemura, niko atabumbuye akanwa ke. Guhemurwa no gucirwaho iteka nibyo byamukujeho. Mu bigihe cye ninde witayeho ko yakuwe mu isi y'abazima, akaba yarakubitiwe ibicumuro by'ubwoko bwe? Imana ihumugisha gusoma ku ijambo ryayo. Reka duce bugufiya twongere dusengeho gake. Mwami wacu Yesu Kristo, uri Alpha ukaba uri na Omega, uri Imana yabanje kubaho, uri n'Imana izaheruka. Niwe wenyine ukwiriye icyubahiro n'ikuzo. Izina ryawe ni Umwami Yesu Kristo.
duciye bugufi imbere yawe data. Wavuze ko babiri cyangwa batatu bateranye mu izina ryawe uzaba uri kumwe nabo, ntidushidikanye rero ko uri kumwe natwe. Soza ibyo watuvuzeho Mana, kugira ngo twumve uburyohe bwawe mu mitima yacu, twumve uburyohe bw'ijambo mu mitima yacu, maze twumve ijambo ryawe ucana umuriro wawe mu mitima yacu. Icyo twifuza ni uguhazwa nawe, icyo twifuza ni ugufashwa nawe, kuko iminsi ari mibi dukeneye kukubona mu mibereho yacu kugira ngo tubashe gutambuka iyi si turimo tujya mu bwiza. Nuko Seigneur Jésus, umugisha buri wese muri bene data ugutegera amatwi, buri wese ntabe aho yumva umuntu cyangwa abone umuntu, ahubwo abone Imana. Ubuntu bwawe bukomeze kuba hejuru yacu, umutekano wacu urinde. Tuzi ko turi mu isi ya Satani, tuzi ko turi mu isi iri munsi y'ubutware bw'umubiri. N'abisi ntabwo badukunda, ntibanatwishimira, batugambanira mu buryo bwinshi butandukanye, ariko uri ingabo idukingira. Reka ko aya manywa udukingire mu izina rya Yesu Kristo, maze databuja tugire umutekano n'amahoro bituruka kuri wowe. Bana natwe akanya dufite gatoya ko kumva iri jwi ryawe, uvugane n'ubugingo bwacu, utwubake, utuzamure, uduhe kumererwa neza mu kirere cy'umwuka. Urakoze Seigneur Jésus, gusigwa kwawe kutwigishe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uwiteka Imana abaho umugisha nanone mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muzi ko turuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ninde wizeye ibyo twumvise. Imana yagushimira icyubahiro. Uyu mugabo tuvuga ni umugabo ukwiye kuvugwa, nawe shingiro ry'ukwizera kwacu. Amen. Niwe banze ryo kwizera kwacu, ni nawe uzaguheruka. Ni ukuvuga ngo niwe watangiye umurimo, ni nawe uzawugeza ku ndunduro. Ariko iyo tumureba mu byanditswe byera, tubona ko mu gihe yazaga mu isi yaje nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze. Amina. Yaje nk'uko ibyanditswe byavuze. Ariko mu gihe yahageraga, abantu ntabwo bamwakiriye kubera ko yaje binyuranye n'intekerezo zabo. Amina. Ariko ikigaragara cyo ni iki, nuko abantu badakwiye kwakira ijambo ry'Imana bijyanye n'intekerezo zabo n'ubwenge bwabo n'uburyo ki babyumvamo. Abantu baba bagomba kwakira ijambo ry'Imana bijyanye n'uko Imana yabivuze. Amina. Niyo mpamvu twe dukeneye kwizera Yesu Kristo nk'uko ibyanditswe byamuvuze. Amina. Uwiteka Imana abamugisha cyane. Ijambo ry'Imana ryaramuvuze muri Yesaya. Turagerageza kwihuta. Yesaya igice cya 7 mwene datara turebera kuva ku murongo wa 10, ngira ngo umurongo wa 14 wonyine. Yesaya igice cya 10 igice cya 7 ku murongo wa 14. Uyu Yesu turiho tuvuga, uyu Yesu twumvise tukaba twaramwizeye, ntabwo turi abambere bamwizeye. Hari abandi batubanjije kwizera, ariko nk'uko uyu munsi hariho batizera, hariho n'abandi batigeze bizera mu gihe Yesu yari mu isi yambaye umubiri. Imana dufashe cyane. Ni ukubera iki batamwizeye? Icyatumye batizera icyo gihe turaza kukibona, ni nacyo gituma n'uyu munsi abantu batizera. Imana dufashe cyane. Fred, ngaho dusomere mu ijambo ry'Imana, twumve icyo ijambo rimuvugaho. Nicyo kizatuma Uwiteka ubwe ari we ubihera ikimenyetso. Yego. Dore umwari azasamira, azabyara umwana w'umuhungu, amwita izina Immanuel. Amen. Amen. Uyu nguyu turiho tuvuga ibye, uyu turiho tubaza ngo ninde wizeye ibyo twumvise. Uyu nguyu ijambo riratubwiye ngo dore umwari azasamira, azabyara umwana w'umuhungu, azitwa Immanuel. Ubundi ni ibintu bimenyerewe n'umwana wiga muri gardienne cyangwa n'umwana wiga muri bya bindi mu Baroma bigisha babyita mu cyari ati gisimu, azi neza icyo Emmanuel bivuga. Ubundi Emmanuel bivuga iki? Mungu pamoja na watu, cyangwa Imana hamwe n'abantu. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Byari byaravuzwe yuko azaza ari Imana yitwa Emmanuel, Imana hamwe n'abantu. Ibyo byose tukaba tuzi neza ko ibyanditswe bitubwira ko hariho Imana imwe yaremye isi n'ijuru n'inyanja n'ibirimo byose. Nta mana yayibanjije, nta n'izayiheruka. Iyo Mana niyo yavuze ko igihe kizagera umwari agasamira akabyara umwana. Amina. Murabyibuka twarabivuze kandi tuzadukomeza kubivuga ko birakwiriye ko bivugwa. Igihe Yesu yazaga mu isi nk'umwana w'Imana, kuko yavutse bivuye ku ijambo Imana yavuze, Mariya nawe akavuga ngo ari uriya mwari uri kuvugwa hariya.
Mariya akavuga ngo bibe bityo nk'uko umwami Imana avuze. Mu yandi magambo yaravuze ngo amen. Marayika amaze kumubwira ibyo ukazasama umwana bitanyuze ku mugabo, yaravuze ngo bibe bityo. Hanyuma Mariya abyara umwana. Ntabwo tuvuga ko Mariya yabyaye Imana, kuko Imana ntabwo ibyara. Bien-aimé, mu guhishurirwa tuzi yuko Mariya atigeze abyara Imana, kuko Imana ntabwo ibyarwa, yahozeho, iriho kandi izahoraho. Ariko icyo Imana yakoze ni iki? Ukurikije Bibiliya itwereka ko Imana mu mubiri w'umwari Mariya yaremeyemo umubiri. Amena. Icyo kintu muri kucyumva neza. Uwo mubiri Imana yaremeye mu nda ya Mariya niwe twita umwana w'Imana. Kubera iki? Ntabwo yavutse nk'uko ibisanzwe bigenda ku mugabo no ku mugore. Uko bigenda murabizi, ntabwo nenda kubivuga, mwese mwumva ijambo muri abantu bakuru. Bisaba ko haboneka imbuto ebyiri, imbuto y'umugabo n'imbuto y'umugore, kugira ngo nibishobora guhura bibyara umuntu. Ariko mu gihe Yesu Kristo yavukiraga hano mu isi, ntabwo byasabye ko haboneka imbuto y'umugore n'imbuto y'umugabo. Amina. Bivuze ngo iki? Bivuze ngo Imana niyo yaremye ari imbuto ishobora gutanga umuntu n'ubuzima, byose n'Imana yabiremeye mu nda ya Mariya. Niyo mpamvu twizera tudashidikanya yuko mu maraso ya Yesu Kristo nta maraso ya Mariya yarari. Amina. Ibyanditswe bikatubwira ngo iki mu byakozwe n'intumwa 20 ku murongo wa 28. Ibyanditswe biratubwira ngo ushatse wasoma, ibyanditswe biratubwira igihe Paulo yatumaga ku basaza b'itorero abakoraniriza hamwe, arababwira ati, kwanza reka ndeke mwene dusomere, ngaho soma 20:28. Mwirinde ubwanyu, yes, murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi. Amen. Kugira ngo muragire itoro ry'Imana, iryo yaguze amaraso yayo. Amina. Muragire itorero ry'Imana, iryo yaguze amaraso yayo. Mu yandi magambo, Imana ibyaremaga umubiri mu nda y'umwari Mariya yishakiraga amaraso. Amina. Kubera iki? Kubera ko Imana ntabwo ari umuntu. Ibyanditswe biratubwira muri Yohana 4 ku murongo wa 24, atubwira ngo Imana ni iki? Ni umwuka. Amina. Imana nk'umwuka ntabwo yashoboraga kuva amaraso. Kandi Bibiliya ikatubwira ngo ukurikije ibyanditswe, hatabonetse kumeneka kw'amaraso, nta nubwo habaho kubabarirwa kw'ibyaha. Nuvuga mu yandi magambo, byasabaga ko haboneka amaraso azameneka kugira ngo ab'isi bababarirwe ibyaha byabo. Amina. None ko so na nyoko na sogokuru na Adamu dukomokaho bose bacumuye, ninde wari kuba mwene wacu wa bugufi kandi akaba nanakwiriye? Niyo mpamvu nta n'umuntu n'umwe wabonetse mu isi wari ukwiriye gucungura abantu. Nta n'umwe. Kubera ko Adamu dukomokaho yaracumuye. Ibyanditswe bikatubwira ngo kubw'igicumuro cya Adamu abantu bose Imana yababumbiye mu bugome. Ni ukuvuga ngo kubw'igicumuro cya Adamu twese twahindutse abanyabicumuro. Siko bimeze se? Twese twahindutse abanyabyaha kubera igicumuro Adamu yakoze. So kubw'ibyo ninde washoboraga gucungura? Ntabwo bishoboka, nta muntu wari kuboneka wo kuducungura. Byasabye ko Imana yiremera igitambo, yiremera umubiri mu nda y'umwari Mariya. Amina. Noneho kugira ngo yitwe Manuel cyangwa turaza kwagera kugira ngo yitwe Kristo, byasabye ko Imana mu kuzura kwayo kose mu mbaraga z'umwuka wera imanukira gutura muri wa muntu. Amina. Muri byumva neza. Niyo mpamvu ibyanditswe bivuga mu Filipi apana Makorosayi igice cya 2 ku murongo wa 9 haravuga ngo iki? Bibiliya iratubwira ngo kuko Imana yashimye yuko kuzura kwayo kose kuba muri wa mubiri. Amina. Icyo nicyo cyamugize kuba Yesu Kristo. Kubera iki? Kubera ko kuzura k'ubumana kose umwuka wera winjiye muri wa mubiri, kandi umwuka wera niyo Mana. Igihe agendagendaga hano mu isi yari Imana yambaye umubiri. Ese turabyemeranywa? Kubera ko ibyanditswe byavuze ngo azitwa Emmanuel, bisobanura ngo Imana hamwe n'abantu. Ariko mu gihe yazaga kuvuka, Marika Gaburiyeli yazanye irihe zina? Yazanye izina ryitwa Emmanuel. Ntabwo yigeze azana izina ryitwa Emmanuel. Yazanye izina
rya Yesu. Amina. Yabwiye Mariya ngo uzabyara umwana w'umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari uzakiza abantu be ibyaha byabo. Amina. Yesu rero mu gihe yazaga yari afite abantu hano ku isi. Amina. Icyo nshaka kubabwira ni iki rero, ni ukuvuga ngo Imana yashimye ko kuzura kwa kose kuba mu mubiri kugira ngo idutamirire igitambo gikuraho ibyaha. Amina. Ariko mukurikije ibyo twasomye, ibyanditswe byavuze ngo ntiyari afite ishusho nziza. Bien-aimé, ntabwo ariko twasomye. Ntiyari afite ishusho nziza, nta gikundiro yari afite. Apana biriya abanyedini bagerageza kuducorera babishushanya bamugira umusore mwiza. Bibiliya yatubwiye ngo iki? Musubire inyuma murebe. Bibiliya yatubwiye ngo ntiyari afite. Reka tujye ku murongo wa 3 wumve. Yarasuzugurwa. Amina. Muntegera amatwi. Nyamuna mu amatwi ya. Uyu Yesu Kristo Imana yuzuye yambaye umubiri. Kandi muri Yohana murabizi iki byanditswe bitubwira. Yohana igice cya mbere ku murongo wa kangahe? Mwaka we mwese murabigisha. Ku murongo wa 10 byanditswe baratubwira ngo yari mwisi kandi si niwe wayiremeye, nyamara bisi ntibamumenye. Amina. Yaje mu bye ariko abe ntibamwakira. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Ariko harimo bakeya. Byanditswe baratubwira ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Amina. Ariko yari mu ntoki, murebe ngo yari mu ntoki. Buretse nsubire hejuru, kuko yakuriye imbere n'ikigejegeje nk'igishyitsi cy'umburira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Amina. Muri kumubona uyu bari kuvuga hano, uyu ni umukiza wacu. Ntiyari afite ishusho nziza yatuma tumwifuza. Amina. Nta gikundiro yari afite, nta n'ubwiza yari afite bwatuma abantu bamwifuza. Mu yandi magambo yasaga nabi. Ntabwo ariko bimeze. Ariko muri we hari harimo kuzura k'ubumana bwose. Muri we harimo ubugingo, niko Yohana atubwira ngo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Amina. Muri we indese uyu mugabo, uyu Yesu tuvuga, uyu jambo wigize umuntu akabana n'abantu, muri we hari harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Murebe noneho ikibazo gihari, ko muri we hari harimo ubugingo, nyamara yaza mu isi ari we bugingo buzima, abantu kubera ishusho yari afite ntibamwifuza. Ariko hari abamurebye barenza amaso urukoba rw'umubiri. Amina. Hari abamurebye babona niwe mukiza. Amina. Hari abamurebye babona n'umukiza w'indwara zabo, baramwizera abakiriza abarwayi. Amina. Hari abamwizeye abakiza ibyaha byabo. Hari abamwizeye abazurira abapfuye kubera ko bamwizeye. Amina. Nyamara ntiyasaga neza. Ntabwo ari umuntu uteye amabengeza. Ntabwo ari umuntu wakwifuzwa ngo abantu bose bamurebe. Ntabwo ari umujene, kandi mu myaka ya 30 yakaba yari umujene ukeye ufite imbaraga usa neza. Ariko ibyanditswe bitubwiye ko ntabwo abantu bamwifuzaga. Nyamara yari uwifuzwa ibihe byose, kuko muri we harimo ubugingo. Niyo mpamvu ibyanditswe bitubwira ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo buhoraho. Kubera iki? Kuko muri we nimo ubugingo bw'Imana bwahishwe. Muri kubyumva neza? Umufite niwe ufite ubugingo buhoraho. Nuvuga ngo kumwakira, kumwizera, kumwemera kwari kugira ubugingo buhoraho. Amina. So abataramwemeye, abamurebye bakirebera ku ruhande, abamurebye bakamwita ikinyendaro, abamurebye bakamwita icyo ntazi, abo ngabo banyuze ukubiri n'ubugingo buva ku Mana. Amina. Ariko ba Petero, icyama twampa ba Petero, ba Yohana, ba Filipo, bashiki bacu na bene data hirya no hino baramwizeye, muri we babona ubugingo buhoraho. Ariko abataramwizeye, niyo mpamvu byanditswe bivuga ngo umwizera ntacirwaho iteka. Amina. Mundeze amatwi neza. Ninde muntu wizeye ibyo twumvise?
umwizeye ntacirwaho iteka, ariko utamwizeye amaze kuricirwa kuko atizeye umwana w'Imana. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Ngo kuba yaraje mu isi abantu ntibamwizere, ntibamwemere umubare munini cyane, ntibyamubujije kuba ari we bugingo, ntibyari binamubujije kuba ari we Mana yambaye umubiri. Amina. Ese ubundi yabaye Imana yambaye umubiri ryari? Murabyibuka ageje ku myaka 30 byasubira biratubwira ngo ajya ku mazi asanga Yohana kuri Yorodani kugira ngo agire gute amubatize. Yohana mu nyaravuga ati no c'est pas possible, ni ngewe wari ukwiye kubatizwa nawe kandi wowe ni woje unsaba, kubera ko Yohana yari umuhanuzi kandi ijambo rije ku muhanuzi, umuhanuzi ararimenya. Amina. Ijambo ryaje ku muhanuzi. Amina. Hanyuma Yesu aramubwira ati emera ubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Amina. Yohana aremera arabikora. Ibyo Yesu aratubwira ngo avuye mu mazi n'ijuru rirakinguka, umwuka wera mumanukiraho mu ishusho y'inuma. Amina. Ntabwo umwuka wera ari inuma, mwumve neza, yamanutse muri we kuko umwuka wera atagaragara, amanuka mu ishusho y'inuma. Hariya uwari Yesu nibwo yayisaba Kristo. Amina. Bivuga ngo ni Yesu ubundi bivuga umukiza, Kristo bikavuga gusigwa. Nuvuga ngo uwari Yesu avuka kwa Mariya yahindutse Yesu Kristo, cyangwa umukiza wasizwe. Yasizwe n'iki? Uwo mwuka wera mu kuzura kwawo wamanutse muri we, aribwo bumana tuvuga bwambaye umubiri, nibwo uwo munsi bwatuye muri we. Amina. Turumva neza. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Icyama mukabyumva mukora nyuma myo. Ibyo ariko ntabwo ari ibintu byizerwa n'abantu bose. Hari ab'Imana atoranije kubyizera. Niyo mpamvu ibyanditswe byatubajije ngo ese ninde wizeye ibyo twumvise? Kuko bari barabyumvise mu gitabo cy'ubuhanuzi. Amina. Bari barabyumvise mu gitabo cy'ubuhanuzi. Soma Yesaya ikindi ivuga ngo nuko umwana yatuvukiye. Hariya wari muri Yesaya igice cy'ikenda. Nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye. Bivuga bikurikiranya nkuko bivuga. Bisome ntaza kubi ubijyane neza umugeni. Yesaya 9:5. Nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu. Yego. Ubutware buzaba ku bitugu. Yes. Azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Amina. Byari byaravuzwe mu buhanuzi, byari byaranditswe mu gitabo cy'Uwiteka, ariko ni ibintu byajyaga gusohora mu gihe cyabo. Amina. Umuhanuzi Branham aratubwira ngo inshuro nyinshi abantu bemera ibyahanuwe, ariko iyo igihe kigeze cy'uko ibyo byahanuwe bisohora, ijambo rigahinduka ibifatika, ntabwo bizera. Turi kumvikana? Biroroshye ko abantu bizera ubuhanuzi, kandi aba Bayahudi turaza kubibona basomerwaga ibi byanditswe mu masinagogi ku masabato, bakabisomerwa bakavuga za mina nyinshi cyane. Ariko mu gihe byasohoraga, uwo byavuze akaboneka, ntabwo bamwizeye. Turi kumwe neza? Hari impamvu batamwizeye. Komeza dusomere mwene dada muri 35 igice cya Yesaya 35. Turavuga ibyo bari barabwiwe mu buhanuzi. Amina. Ibyari byaranditswe bivugwa ku bw'uyu muntu ukomeye ukwiriye kuvugwa, ariko abantu benshi batamenye. Uyu akaba ari ubwiru bw'Imana bwahishwe. Amina. Iyo tuvuga ubwiru bw'Imana bwahishwe ni Kristo. Amina. Nusoma igitabo cy'Abakolosayi kirakubwira ko Yesu Kristo ari we bwiru bw'Imana, niwe banga rikomeye ry'Imana ryahishwe uhereye mu bisekuruza byose byatubanjirije. Amen. Rikaba ryarahishwe, ariko mwino minsi ya nyuma rikaba ryarahishuriwe abana b'Imana. Amina. Muri kubyumva neza? Yesu Kristo turi kuvuga ni ubwiru. Amina. N'ibanga. Tuvuga ubwiru ni ibintu bitwikiriye, ni ibintu bihishwe bitamenyekana n'abantu, ariko bimenywa gusa n'ab'Imana yatoranirije kubyumva no kubisobanura. Amina.
Imana yabishimwe n'icyubahiro. Hahirwa abantu Imana yatoranije kuzabona uyu mwami wacu Yesu. Soma twumve Fred. Mubwire mukomeze amaboko ya Yesaya 35. Ushatse wahera hejuru gatoya ku murongo wa 2. Wahiri ku murongo wa mbere. Hera ku murongo wa mbere nta kibazo. Ubutayu n'umutarwe. Ubutayu n'umutarwe. Ugiye mu bizirindi mu wabyumva reka tubifate gute. Bizanezerwa. Ikitaturwa kizishima kirabya uburabyo nka Habasereti. Buzarabya uburabyo bwinshi, buzishimira umunezero n'indirimbo, buzahabwa ubwiza bw'i Lebanoni n'igikundiro cy'i Karumeli n'i Sharoni. Bazareba ubwiza bw'Uwiteka n'igikundiro cy'Imana yacu. Bazareba ubwiza bw'Uwiteka n'igikundiro cy'Uwiteka Imana yacu. Amen. Aha tugiye niho hashobora gutuma mwumva ibyo bavugaga. Hanyuma nimutege amatwi twumve. Mukomeze amaboko atenyabutse, mukomeze amava asukuma. Mubwire abafite imitima itinya muti mukomere ntimutinye. Dore Imana yanyu izazana guhora, ariko kwitura kw'Imana izaza ibakize. Amen. Icyo gihe ikizababwira ko Imana yahageze, ikizababwira ko Imana yaje guhora no kwitura noneho ikaza kubakiza. Ikizababwira yuko Imana yahageze, ikizababera ikimenyetso bizagenda gute? Icyo gihe impumyi zizahumurwa. Icyo gihe impumyi zizahumuka. Ryari? Mu gihe Imana izaba yaje kubakiza. Igihe Imana izaba yaje kubereka ubwiza bwayo, icyubahiro cy'Uwiteka Imana. Aha icyo gihe impumyi zizahumurwa n'ibipfamatwi bizaziburwa. Icyo gihe ikirema kizasimbuka nk'impara, ururimi rw'ikiragi ruzaririmba kuko amazi azadudubiza mu butayu, imigezi izatembera mu kidaturwa. Uri mushatsi warekeraho. Icyo gihe Uwiteka Imana yanyu izaza ibakiza. Ikizababwira nuko ibirema bizahaguruka, impumyi zizareba, abapfuye bazazuka. Noneho murebe neza guhishurirwa ahantu guherereye. Igihe Yesu yari no mu isi yambaye umubiri, abantu Yohana yatumye abantu ariko ati mugende kumumbariza. Uriya ni wa wundi wavuzwe ko azaza, cyangwa mumumbarize niwe cyangwa dutegereze uwundi. Ngo hari hajemo gushidikanya gatoya kuko yari ari mu bibazo byose, yari ari muri gereza. Ariko atuma bigishwa ariko ati mugende mumumbarize nimba ari wo wa wundi ukwiriye kuza. Icyo gihe byagenze bite? Yesu yahumuye impumyi bareba, ahagurutsa ibirema bareba, akora ibimenyetso n'ibitangaza byinshi bareba. Arababwira ngo noneho ndabizi neza ko Yohana ari umuhanuzi. Amina. Mugende mumubwire ibyo mubonye. Amina. Nimumara kumubwira ko impumyi zihumuka n'ibirema biriho bihaguruka n'ibipfamatwi biriho byumva, ari buze kumenya ko Uwiteka ari hagati yabo. Amina. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Murumva ibyo abandi babaga barahishwe, hari abandi bahabwaga kubihishurira. Amina. Niyo mpamvu tuvuga ngo uyu Yesu Kristo turiho tuvuga ni ubwiru bw'Imana bwahishwe mu bisekuruza byose, ariko uyu munsi bukaba buri guhishurirwa abana b'Imana. Ab'Imana yishimiye guhishurirwa ubwiru. Imana yabwicyubahiro. Yesu Kristo akaba ikimenyetso kigirwa impaka. Ni Imana, abandi ngo siyo, n'umuhanuzi. Abandi bati no, nta nubwo ari umuhanuzi, ni intekamutwe baba. Abantu bamuvugaho byinshi. Ariko tuzi ko igihe Yesu yazaga yaje bijyanye n'ibyanditswe. Amina. Yaje bijyanye n'icyo Bibiliya yari yaramuvuzeho. Ariko mu gihe yazaga nubwo bari baremeye ubuhanuzi, ntabwo bemeye ko ari we wavugwaga. Turi kumwe neza. Ngaho ikibazo aho kiri rero, byari byaravuzwe, byari byarahanuwe, ariko ninde noneho wizeye ibyo twumvise? Ese mu gihe byasohoraga abantu barabyizeye? Kuba byaravuzwe ni byiza, kuba byarahanuwe ni byiza, kuba byaranditswe ni byiza, ariko se gusohora kwabyo abantu barabyizeye? Uwiteka dufashe cyane. Reka tugerageze kwihuta dusome mu butumwa bw'umuhanuzi. Uyu Yesu yarasuzugurwaga akangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso natwe ntitumwubahe. Amina. Uku niko Yesu Kristo yari ameze. Ntabwo birahinduka. N'uyu munsi ishusho Yesu afite ntabwo ariyo abanyedini bashaka kumubonamo.
uyu munsi abanyedini barashaka kumubona uko babyumva nuko babyize muri za teoloji no maseminari, ariko twe dukeneye kubona Yesu nk'uko yihishuye hagati yabo bijyanye n'ijambo ry'Imana. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka twere gutinda aho ngaho. Ese ninde wizeye ibyo twumvise? Turasoma mu butumwa buvuga ngo Eden de Satan. Eden ya Satani. Iyo tuvuga Eden de Satan ni isi. Iyi si turiho ni Eden ya Satani. Kuko iri mu biganza bya Satani. Satani ayigenza uko ashaka, Satani ayikorera ibyo ashaka, ashyiraho za politiki nk'uko abishaka, akimika abami agashyiraho abandi, agakora byose muri politiki nk'uko ashaka. Ariko tuzi ko umunsi umwe iyi si turiho izahinduka isi y'umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Ubwo Yesu Kristo azasenya ubwami bwose buri ku isi, agashyiraho ubwami butazahanguka. Amina. Ubwami bwa Mesiya n'umugeni. Imana ifashe cyane. Amen. Eden de Satan. Eden ya Satani. Du 29 août 65. Paragraphe 30. Branham dit ceci. Regardez. Quand Jésus est venu, voyez-vous, Satan était installé dans ce groupe de docteurs juifs. Igihe Yesu yazaga, Satani nawe yari yicaye mu badokiteri, mu bigisha b'Abayahudi. Imana yari yicaye he? Yari muri Yesu. Amina. Muri Kristo nimwo Imana yari. Nubonye Yesu Kristo ababonye Imana. Amen. Niyo mpamvu Yesu mu gice 14 yavuze ngo umbonye ababonye data. Kubera iki? Ko data ari muri je, nanjye nkaba ndi muri we. Mvuga ngo igihe Yesu arano mu isi ari Imana yuzuye yambaye umubiri. Umuremyi w'isi n'ijuru yari mu isi yambaye umubiri, ariko abisi ntibamumenye. Kubera iki? Mu gihe yazaga mu isi azaniye abisi ubugingo, Satani nawe ku rundi ruhande yagiye mu batambyi. Abatambyi ntabwo basengaga, abigisha amategeko ntibasengaga, abafarisayo ntibasengaga, barasengaga, ariko bari bafite Satani. Niyo mpamvu bien-aimé, gusenga ntacyo bimarira umuntu. Gusenga ni byiza, ariko usengera mu mwuka no mu kuri. Amina. Ariko gusenga gusa mu mwuka gusa, tu mu mwuka zui ibyo ngibyo utari mu kuri nta kintu bimaze. Turi kumwe neza ababyeyi. Barasengaga, ariko ijambo ry'Imana tugaragariza ko muri bo hari harimo umwuka wa Satani. Yego. Ni nayo mpamvu babwiraga abantu ngo muramenye mutakurikira uriya muntu, kandi muri we harimo ubugingo. Turumvikana. Nuko ngo Satani yakoze uko ashoboye kugira ngo abuze abantu kwakira ubugingo. Icyo akora icyo tuzi cyo ni kimwe. Satani ntashobora gutangira abahungu n'abakobwa biwe. Ab'Imana yamenye isi n'ijuru itarashyirwa urufatiro. Satani ntashobora kubatangira uko yakwitambika kose. Nubwo yashyiraho ibifaru, nubwo yashyiraho abigisha bameze bate, abana b'Imana iyo bumvise ijwi ry'Imana baravuga bati niryo jwi twe twarabuze. Amina. Satani nta kintu ashobora kudutwara. So ni nayo mpamvu tugirira Imana icyizere. Amen. Ab'Imana yatoranirije kuzumva rino jambo, kuzaryumva bakarisobanukirwa. Satani nta kintu ashobora kwitambikisha imbere yabo kugira ngo abuze kwizera. Uko byagenda kose, uko baba bararohamye kose, Imana izabakurayo ikoresheje ijambo ryayo. Amen. Igihe rero Imana yasaga mu isi yambaye umubiri, Satani nawe yanyuze mu batambyi nimwe yakorera. Kandi abatambyi bari abanyedini, abantu beza basenga, bambara amakanzu bakaberwa, bakajya hariya bitwaye nk'abatagatifu n'utugofero twabo twiza cyane, wenda basenga gatanu cyangwa kangahe ntawamenya, bagenda batakandagira n'igingo rimeneke, ariko baramwanze. Banze umwami w'ubugingo. Amina. Kubera iki? Ese mutekereza ko ari bo bibwirije ku mwanga? Muri bo hari harimo Satani. Niyo mpamvu Yesu yanababwiye ngo mukomoka kuri so Satani. Niyo mpamvu mvuga ntimwumve. Ariko iyo muba abana b'Imana koko, mukaba muri abana ba Aburahamu, mwamunyizeye kuko Aburahamu we mu gihe yabonaga umunsi wanjye yaranezerewe, ariko mwebwe murawubonye, aho kugira ngo munyizere murashaka kunyica, kubera ko mukomoka kuri so Satani. Uwo yahereye kera kose ari umwicaye. Niyo mpamvu namwe mushaka kunyica. Bashaka kumwica badasenga. Uwo bitwaga ko basenga
uwo bitwaga ko bakorera yari hagati yabo yambaye umubiri ariko ntabwo bamumenye. Ariko Imana yabyishimiwe n'icyubahiro. Ntabwo Imana ijya ibura abayizera. Nubwo byari bimeze bityo hari ibiharamagara byavuze biti nubwo mutubuza kumukurikira mukavuga yuko muzaduca no mwidini mukavuga yuko mutazatwemera duhisemo kwangwa namwe abantu duhisemo gutandukana namwe burundu tukomatana n'uyu mugabo kubera ko twamaze kubona ko muri we harimo ubugingo buhoraho. Amina. Niyo mpamvu Petero ntabwo avuze ijambo rivuga ngo twakuvaho tukajya kuri nde wundi kandi wowe wenyine ufite amagambo y'ubugingo buhoraho natwe tukaba twarizeye. Ntabwo yabivuze ari blague, yabivuze abandi bamaze kugenda bikubuye basubiyeyo bataye Yesu batagishaka no kugendana nabo, ariko baravuga ati Seigneur Jesus twakuvaho tukajya kuri nde wundi kandi wowe wenyine ufite ijambo ritanga ubugingo buhoraho kandi natwe tuba twarizeye. Nubwo tutabisobanukiwe, nubwo tutabyumva neza, ariko ntacyo turabyizera tu. Niyo mpamvu tubwirizwa kuvuga amina ku ijambo ry'Imana tukikomereza. Imana wabuje si ngombwa ko dusobanukirwa cyane, ariko Imana yabyaye ibaguhishurirwa ubwira ijambo ryayo. Quand Jésus est venu, Yesu yazaga, voyez-vous, Satan était installé dans ce groupe de docteurs juifs, murabona Satani yaricaye mu mitima y'ababigisha b'Abayahudi, dans ce groupe de rabbins muri iryo tsinda ry'abigisha et de sacrificateurs. n'abo batambyi. Il essayait de leur dire qu'il fallait observer la loi de Moïse. Bagerageza kubwira abantu ko bubaha amategeko ya Mose Mu gihe igihe cy'amategeko cyari cyarangiye. Amina. Twari twinjiye mu gihe cy'ubuntu. Nuvuga ngo uwo amategeko n'ibyahanuye byavugaga ari we mwami wacu Yesu Kristo yari yamaze kugera aho ngaho. Igicucu cyagombaga guhita tukabona nyir'ubwite ari aho ngaho. Amina. Ariko bagakomeza gushaka guhandirira abantu ku gicucu kandi umuntu yahageze. Twavuga nk'abandi ashobora no kuvuga ati muve ku giti, muve ku gicucu dore umuntu. Amina. Bashobora gusohoka mu gihe cy'amategeko bakinjira mu buntu bw'Imana, bagatsindishirizwa no kwizera umwami wacu Yesu Kristo babihawe kubw'ubuntu. Amina. Ariko abatambyi, abigisha amategeko, abasaduka, abafarisayo, abatambyi bakuru, abategeka b'icyo gihe bose bamwangiye ubusa. Umunsi umwe Imana idufasha tuziga ijambo rivuga ngo le monde contre Jésus, isi irwanya Yesu. Iyo tuvuga isi ntabwo tuvuga abapagani bere mu kabari, nta nubwo turi kuvuga abasambanyi bere mu malogi n'ahandi hatandukanye, tuba turi kuvuga isi y'abasenga, tukavuga n'isi ya politiki. Abanze Yesu bakamubamba bakamurwanya ntabwo ari abapagani, ni abantu bavugaga ko basenga kandi bakorera Imana, ariko bamaze kumwanga bamuteje leta. Turi kumwe neza? N'ubundi abazatwanga ntabwo ari leta, leta se arabwo izi byacu, politiki ntabwo izi byacu. Abazatwanga n'abanyedini kubera ko tutazemera kujya mu bumwe nabo, kubera ko bataye kuri kw'ijambo ry'Imana. So abigishwa bakiragiye bemeye kurenganywa bazira komatana na Yesu, nubwo Yesu yari yanzwe mu isi, nubwo uyu munsi ijambo ry'Imana ridakunzwe, ritari populaire, ridakunzwe. Uyu munsi twemera komatana n'ijambo kuruta uko twakwishyira hamwe n'abanyedini ngo nuko bemewe na leta. Kwemerwa na leta rien zero, ntacyo bivuze imbere y'Imana ni zero kabisa. Icyo dukeneye ni ukwemerwa n'Imana, kandi twemerwa n'Imana iyo turi mu ijambo, iyo turi muri Kristo Yesu mu butumwa bw'igihe nibwo twemerwa n'Imana. Hanze y'ubutumwa rien. Nubwo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagufata ku rutugu akavuga ngo uri mugenzi we, rien kuri twebwe ni zero. Imbere yacu uba umeze nk'ifumbire tureba hano, kandi ngo nibyo buri gitaka nk'ikindi kigendera, ariko Imana yabwa icyubahiro. Mw'iki gitaka twambaye twakiriye ubutunzi bw'Imana, twakiriye umwuka wera, ijambo rizima riri muri twebwe, nibyo byiringiro by'ubwiza dufite. Amina. Naho kubw'iki gitaka duhuje nabo, kubw'iki gitaka duhuje nabo, dusangiye byose, ariko kubw'ubutunzi butagira akagero umwami Yesu Kristo twakiriye dutandukanye nabo burundu, nta naho tuzahura. Ab'isi bose bari mu mubi. Amina. Ab'isi bose, tuvuga ab'isi bose ni abasenga n'abadasenga, abasengera hanze
y'ubushake bw'Imana. Abasengera mu madini yo gusengera mu kuri kw'ijambo ry'Imana, abo ngabo n'isi ya politike n'isi y'abapagani, abo bose ni ifumbi. Abo bose nta bantu babari. Murabizi? Ndavuze ngo nta bantu babari. Y'Imana bari babona ari imirambo yibereye hari. Ubuzima dufite, ikiduhaye ubuzima imbere y'Imana, ikiduhaye igikundiro imbere y'Imana, nuko twakiriye umwami Yesu Kristo, nuko twakiriye ijambo ry'igihe cyacu, iry'Imana yadutumyeho binyuze ku muhanuzi Branham. Nicyo kiduhesheje igikundiro imbere y'Imana. Shyira ku ruhande iri jambo, subira mu idini, genda mu isi urebe kutabura ifumbire nk'izindi zose. Ariko uyu munsi ndababwiza ukuri, dufite igikundiro imbere y'Imana kubw'umwami wacu Yesu Kristo twakiriye. Aho nibwo tuba turaba abantu nyabo. Ariko noneho kigeretse ku bumuntu, dufite n'ubumana muri twebwe. Ibyo nibyo byiringiro by'ubwiza dufite. Imana ibamugisha cyane. Il essayait de leur dire qu'il fallait observer la loi de Moïse. Et alors que la parole elle-même déclarait que ce jour-là, le Fils de l'homme allait être révélé. Amina. So baba bagombaga kwihambirira ku mategeko ya Mose. Ariko Yesu yababwiye ijambo rikomeye. Yesu yababwiye ijambo rikomeye, aravuga ati iyo mwizera Mose, nanjye mwajyaga kuba munyizera, kuko ibyo Mose yanditse byose ni ibyanjye. Amina. Ibyo Mose yavuze byose burya ni jyewe yavugaga. Ibyo Zaburi zavuze no mategeko no mu bahanuzi bose bavuze byose burya ni jyewe byavugaga. Niyo mpamvu mwebwe muvuga ngo nzirura isabato, murabapagani, ntabwo muzi ijambo. Iyo mumenya uvugana namwe kari umwami w'isabato, ntabwo bajya kumubwira ngo zirura isabato. Niyo mpamvu uyu munsi Yesu ari hano arabwira abadivantiste, we ntabwo ati keba nayo. Kubera iki? Umwami w'isabato. Ijambo yaduhaye niryo riduhaye ikiruhuko. Amina. Kandi isabato ubundi byavugaga ikiruhuko. So ikiruhuko dukeneye si umunsi, si amasaha, ikiruhuko dukeneye ni icyo mu mutima. Ariko kubera ko abanyedini bakamucira urubanza, wowe turagora yuko uzirura isabato, turagora yuko uri umuntu kandi ukigira Imana. Mukurikije Yesaya 9, mu by'ukuri Yesu yigiraga Imana. Yesu yari Imana yambaye umubiri. Amina. Kubera ko niko ibyanditswe byari byaravuze. Yari Imana yambaye umubiri igendagenda hano ku isi, akagaragazwa n'imirimo ye. Niyo mpamvu yavuze ngo nimutanyizezwa n'ibyo mvuga, basi mwizezwe n'imirimo nkora ubwayo. Kubera ko ntabwo ari byo yikora, ahubwo data uri muri jye, ubumana bwuzuye buri muri jye, nibwo bukora umurimo. Njyewe nta kindi ndicyo, uyu mubiri nta kindi uricyo, ndi igikoresho cy'Imana. Amina. Imana yagushimwe n'icyubahiro. So twavuga byinshi, reka turekere aho ngaho, dukomeze base. Umuntu yinjiye aho ngaho yata n'umurongo yararimo, ninde wizeye ibyo twumvise? Ninde nimba urimo uravuga amen. Nimba utarimo nduhira kuvuga amen. Kuko icyanditswe kirabaza ngo ninde wizeye ibyo twumvise? Kandi ukuboko k'Uwiteka, imbaraga z'Imana zahishuriwe. Nimba urimo ukwiye kuvuga amen. Nimba utarimo byakaba bigutera inzara n'inyota byo kuvuga ariko ibi bintu ko ariko bwa mbere byumvise. Ibi bintu ko ntari isanzwe mbyumva bimeze bigenda. Nsanzwe numva bavuga gutumwa, ariko uyu munsi ubutumwa numvise ntabwo ari bwa bundi busanzwe. Ibintu biratandukanye, ameza aratandukanye, ibyo kurya biratandukanye, na restaurant zimwe. Ari so bitandakagira gute? Ntabwo mbivuze kugira ngo bitumvikana nabi. Hari za zindi zo hasi cini ziciriritse, ariko hakaba n'iziri mu rwego rwo hejuru. Iyi turimo niyo ku rwego rwo hejuru. Amina. Turarya ibyo kurya byo mu rwego rwo hejuru. Amina. Iri shuri turimo ni university y'abana b'Imana, ni university ya Maraki 4. Amina. Aho dushurirwa ijambo ry'Imana tukagaruka ku rufatiro rw'intwara y'abahanuzi. Amina. Iyi ni university y'Imana. Turi kumwe. Ntabwo yari seminari, ntabwo ari theology, ukuntu gwishurirwa kuva ku mwami Imana. Ninde wizeye ibyo twumvise? Haleluya. Ninde? Ese niba uvuga ko abyizeye,
byakumariye iki turakomeza tuganire. Alors que la parole elle-même déclarait que ce jour-là le fils de l'homme allait être révélé. kandi ijambo ubwaryo ryavuga ko umwana w'umuntu muri iyo minsi yagombaga kwihishura. Voyez-vous qu'il allait se révéler? Murabona ko yagombaga kwihishura. Alors leurs efforts none imbaraga tendaient vers ceci. zagendaga sijya mbega bo ahantu bashyize imbaraga ni gukomeza guhambirira abantu mu mategeko. Pourvu que il garde les gens religieux et assujettis à la loi de Moïse. cyangwa bagomba kurinda abantu mu madini yabo bakakomeza kubabwira ko bizirika ku mategeko ya Mose. Ikintu bashakaga ni ukomeza kuzirikira abantu mu madini, mu myumvire, mu myizere, mu mayobokamana yo kumvisha ko bagomba kwihambirira ku mategeko ya Mose. Ariko Yesu aravuga ati uwo bose muvuga ko mumwumvira ibyo yanditse n'ibyanjye, ibyo yavuze byose n'ibyo yavugaga. Ntabwo muzi ijambo yarababwiye ngo dore Uwiteka Imana izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye uvuye hagati muri mwe, umuntu wese utazamwumvira azacibwa mu bantu. Ntabwo mwabyumvise ibyo Mose yavugaga, burya n'ibyo yavugaga. Ariko ntabwo mwizera sha, mukomoka kuri so Satani. Abantu ku isi hariho imbyaro ebyiri bandugu, tujye tubwizanya ukuri, hariho imbyaro ebyiri, hariho urubyaro rw'Imana n'urubyaro rwa Satani. Twabyawe n'ijambo ry'Imana tuvuka bwa kabiri, kuko Imana yatumenye isi n'ijuru bitarashyirwaho urufatiro. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Abataravutse bwa kabiri bakomoka he? Abatazavuka bwa kabiri bakomoka kuri nde? Ntabwo mbivuga. None mubyumva groupe n'ebyiri, nta hagati na hagati. Ab'Imana bumva ijambo ry'Imana, abatari ab'Imana ntabwo baryumva. Turi kumwe neza? Kandi ab'Imana buryo ikibagaragaza nuko iryo jambo ry'Imana bumvise baranaryumvira. Baranaryumvira. Niyo mpamvu dukwiriye kuba abana beza bumvira, nk'abana b'Imana. Niyo tugerageje kwigana abandi, Imana ibiri tayari kudukubita urushyi, kuducyaha, kuduhana. Abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana n'ibihano. Amina. Nutesha Uwiteka akagukubita akantu ntuzavuge ngo arakwanga, burya ni ukubera urukundo agukunda. Kuki Uwiteka kugarura ni uko agukunda. Ese ubundi Uwiteka arakujyana he? Arakuvana mu isi akujyana aho wahoze. Isi n'ijuru bitarashyirwaho urufatiro. Wahoze he? Wahoze mu Mana, wahoze mu bwiza. Uyu munsi ni turi gusubira. Utaruriyo ntabwo azasubira. Murabizi neza? Ndio. Twararebye ijambo ryaratubwiye ngo uyu munsi nubwo turano ku isi dusa gutya, ariko dufite iyindi shusho isa natwe iri mu ijuru. Iyo umuntu avuye mu no mubiri ahita ajya mu mubiri wo mbega mu mubiri wo mu ijuru ufite ishusho nk'iyo yunguye uri hano. Amina. Ninde wizeye ibyo twumvise? Mu idini wari warabyumviseho? Wari warigeze wumva ko ufite undi representa hari? Iyo umuntu avuye mu mubiri ahita yinjira mu wundi mubiri wo mu ijuru. Amina. Twabwiwe iki? Twabwiwe ko mu kuzuka bizagera gute? Uwo mubiri twinjiyemo uzagaruka gufata substance. Ibyari bigize uyu mubiri wacu byashangaguritse. Ariko kubera itegeko ry'Imana, Imana izabihamagara bigaruke. Kubera Imana ifite ubushobozi bwo kuhamagara n'ibitariho bikabaho. Ariko izahamagara ibyigeze kuba bihari, hanyuma tuzukire muri uwo mubiri, tuzuke dufite imibiri y'ubwiza. Ibyo ngibyo mu idini ntushobora kubyumva. Ni ukuri birwa n'iki? Kuko n'ubwiru bwari bwarahishwe, ariko uyu munsi ukaba bwarahishuriwe intore z'Imana. Imana yabwo icyubahiro. Vous voyez ce qu'il a fait? Il essayait de leur dire cette partie de la parole est tout à fait exacte. Cette prophétie, c'est vrai, c'est la vérité. Cette partie de la parole est tout à fait exacte. Mais cet homme-là, Jésus, le Jésus de Galilée, le fils de Marie, ce n'est pas la bonne personne. Ce n'est pas lui le concerné. Ibi byanditswe turabona ko ari byo. Byari byaravuze yuko Mesiya azaza. Byari byaravuze yuko azaza ari umwami. Byari byaravuze yuko azaza ari we mukiza. Ariko yo turebye dusanga uri atari. Nicyo Satani yakora. Muri kubyumva?
bemera ibyahanuwe bakemera umugabane w'ibyanditswe ariko byagera mu gusohora kwabyo bakabihakana. Turi kumwe neza? Imana dufashe cyane. Mais ce n'est pas cet homme. Ariko ntibivuga kuri uramu. Ce n'est pas la bonne personne. Ntabwo ari umuntu uri kuvugwa hano. Voyez-vous? Murabona? Comme il est trompeur, mu buryo Satani abeshya. Abeshya ihe. Satani ntabwo ari umuntu. Murabizi neza? Satani ntabwo ari umuntu. Satani ni umwuka. Ariko umuhanuzi yatubwiye ngo igihe Imana yazaga muri Yesu yambaye umubiri, Satani nawe yamanukiye mu batani akagerageza kumvisha abantu ko uw'ibyanditswe byavugaga atari uriya mugabo, uriya usakuriye, ufite ishusho isakuriye, utarize, utemera ba Kayafa, ntiyemere n'amadini yacu, akayasenya akayashwanyaguza, akarwanya abagore kuri kariya akagena akabereka ko badakwiriye kwambara kuriya no kwitwara kuriya. Uriya ntabwo ari we. Satani yageragezaga kubarindagiza kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabarasi. Turumwe neza? Biriya niyo mpamvu tubwira ngo niba ubutumwa bwiza twizeye butwikiriye, c'est voilé, buratwikiriye, butwikiririwe abarimbuka. Muri kubyumva neza? Muri Yohana ngira ngo mu butumwa mu Korinto ngira ngo n'abambere gutyo ntabwo mwibuka neza ngo nimba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriye, twe twarabuhawe ariko ariko niba twarabuhawe twebwe ku bandi bo buratwikiriye, nimba rero butwikiriye kuri ba bandi barimbuka. Bien-aimé, abagenewe kurimbuka burya ntabwo bazamenye no message, yewe n'abazayimenya ntibazayihagarara, n'abazayimenya ntibazayiha agaciro. Ariko abana Imana yatoranije ubugingo buhoraho, isi n'ijuru bitarashyirwaho urufatiro, niba yumva bakayizera bazayishikamamo, bazayishorera n'imizi, bazera imbuto zikwiriye ubutumwa bwiza. Ariko abandi bazabyumva binyure hano bisokere hariya, abandi bazabyumva bumve biraryoshye, ariko kubyakira ntabwo bazabyakira kuko nta capacity, nta bushobozi bafite bwo kwakira ijwi ry'Imana. Ab'Imana bumva amagambo y'Imana. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, ziranzi nanjye ndazizi, nta nubwo zakurikira ayandi majwi ko ntayo zizi. Amina. Ntabwo zishobora gukurikira kabisa. Amina. Bizakurikira za seminari, ntabwo zakurikira amashuri y'abantu bishingiza ku bwenge bwabo. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye ari ryo jambo, kandi iyo zumvise ijambo zirarikurikira. Amina. Nzijya imbere. Haleluya. Nzijya imbere nazo zikamurikira, ntabwo zikebakeba ngo zigende zirebaguzwa. Intama z'Imana ntabwo ariko zimeze. Umwungeri ajya imbere ni ijambo ry'Imana, ni Kristo Yesu, ni message y'igihe cya nyuma. Yamara kujya imbere, intore z'Imana, intama z'Imana zigakurikira. Ntabwo zishobora kuzigera ziyoba n'umunsi wari. Kuko wazihamagaye azifite mu kiganza. Amina. Yesu yaravuze ngo ntawazivuvunura mu kiganza cyawe. Amina. Mu yandi magambo ziri mu mbaraga z'umwuka we, nta muntu ushobora kuzikura mu mbaraga z'umwuka we. Niyo mpamvu nkunda kubabwira ababyeneme, mushikame mu ijambo ry'Imana, mwizere Imana mu ijambo ryayo, muyishyireho icyizere cyanyu cyose, ibyiringiro byanyu byose bibe ku ijambo ry'Imana. Ibi byo kuvuga ngo Satani yaje nijoro, ibyo kuvuga ngo Satani ngo yaje aransikamira ngo nirwe no kweguka, rien. Uri muri twe araturi mu. Amina. Bien-aimé, ntimukabeshyere ikindi kintu. Musamenye ko mufite intege nke ku ruhande rwanyu, ariko uri muri twe araturi mu bisi. Kandi ijambo ry'Imana twakiriye burana baratubwira ngo rishobora gutsinda Satani igihe cyose, ahantu hose, no mu buryo bwose. Mu buryo bwose no mu bibaho byose iri jambo ry'Imana rishobora gutsinda Satani. Niyo mpamvu mbabwira ngo ibintu byo kurara muhagaritse imitima no gukuku no kugira ubwoba mushyire ku ruhande. Kuko Imana twizeye n'inyamaboko, nituyigirira icyizere gutyo Imana izaba ku ruhande rwacu. Byaswe bivuga gutyo, ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ni. Satani se irusha Imana amaboko. Kuki muha Satani icyizere cyinshi mukaguha imbaraga nyinshi atanafite? Imbere y'Imana Satani ni zero, imbere y'ijambo ry'Imana Satani ni zero.
icyamba tugafata ijambo ry'Imana tukarishikamamo tukarikomeramo satani azaduhura. Bibiliya itubwira mu kiza, Bibiliya itubwira ngo murwanye satani kandi satani azagira gute? Azabahunga ajya kure yanyu. Kubera iki? Kubera ko mufite ijambo ry'Imana. Niyo ntwaro ikomeye itsinda satani. Imana idufashe cyane. Urani twatinzira tumaze gutindaho nihangane. Burya umuntu urya rimwe ku munsi ashobora kurya akarya byinshi akuzuza igifu. Muri kumva imvugo mbabwiye, kurya rimwe ku munsi bandugu ni ishyano rikomeye cyane. Burya ubu uri umushonje uri n'umukene, ubundi abandi barya nka gatatu, ubwo muri kumva cyashatse kuvuga. Cette partie de la parole est tout à fait exacte. Bati umugabane w'ijambo no kuri. C'est Satan qui dit ça. Ni Satani uri kuvuga gutyo. Cette partie de la parole. Rwose iri jambo no kuri. Cette prophétie est tout à fait exacte. Rwose no kuri. Mais ce n'est pas cet homme Jésus. Uriya mugabo Yesu ari we uri kuvuga. Ntimukamukurikire. Ntimukagendane nawe nta tuzi yize, nta rusengero tuzafite, nta korari, nta nubwo yambara nk'abatambyi, ntiyambara amakoti ngo aberwe no ntabwo ari uriya vraiment. Yaza kuba uriya aba yaje afite ingabo z'abamarika zimugose kuko umwami akaza afite ibintu mbega ijuru ryose rimuri inyuma, akaza ku mutambyi mukuru kwa Kayafa akajya n'ahandi. Uwo ni satani wabaga ari mu batambyi, akabwira abantu ngo muramenye ntimumwizere. Kubera iki? Yashaka kubavutsa ubugingo. Voyez-vous comme il est trompeur? Nabona uburyo Satani ari umubeshyi. C'est vraiment ce jour de grande tromperie. Bose uyu no munsi turimo ubwo buyobe bungana gutyo. Ça a toujours été iteka byamyemeze gutyo. Et c'est pareil maintenant. N'ubu ngubu niko bikimeze. Satani ntabwo yahindutse. Nkuko umwami wacu Yesu Kristo adahinduka, na Satani ntabwo yahindutse. Ava mu gikoresho kimwe ajya mu kindi. Ava mu mutambyi umwe ajya mu wundi, akava mu mukuru w'idini umwe akajya mu wundi, akava mu munyapolitiki umwe akinjira mu wundi. Uko niko gukora kwa Satani. N'Imana nayo iva muri umwe ijya mu wundi, igakorera mu wundi, uyu yataha igakorera mu wundi, yataha igakorera mu wundi. Ni gutyo Imana yagiye ikora mu bisekuruza byose. Amina. Iyo Paulo yatahaga, Imana hagurutsaga Irene. Amina. Irene yamara gutaha, Imana igahagurutsa Marite. Yamara guhagurutsa Marite, yataha igahagurutsa Colomba. Kuzageza kuri Branham. Amen. Amina. Ni gutyo Imana yagiye ikora. Dieu ne manque pas de représentation. Hallelujah. Imana ntibura uyihagarariye hano ku isi. Amina. Imana ntijibura umuhamya uyihagarariye hano ku isi. Kubera iki? Kuko ni Imana ikorera mu muntu igakoresha ubukozi. Imana yabicyubahira. A toujours été iteka byabayeho. Et c'est pareil maintenant. Kandi n'uyu munsi niko biri. Satani établit son royaume sur la terre. Yubaka ubwami bwe hano ku isi. Turi kumwe? Nta gishyashya kiriho babyene. Ibyariho nibyo byongera kubaho. Ibiriho ni nabyo bizabaho nihongera kuba igihe ikindi. Amina. Niyo mpamvu Brother batubwira ngo Imana ntabwo itwara umwuka wayo, itwara umuntu agasinzira, umwuka wayo ugakomereza mu wundi. Amina. So na Satani nikomeza, umuntu yakoreragamo arapfa, umwuka ugakorera mu bandi, gutyo kuzageza ku ndunduro aho Satani azarimbuka n'ingabo ze zose n'abamukurikiye bose bagacirwa witeka. Nuvuga ngo uku gukora ni hagati Imana irakora ku ruhande rumwe, ikorera mu bizera, Satani nawe ku rundi ruhande agakorera mu batizera. Amina. Niyo mpamvu dukwiye kuba bizera ba nyakuri. Amina. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Amen. C'est précisément pour ça qu'il agit ainsi. Niyo mpamvu akora gutyo. C'est parce qu'il veut établir son royaume, son propre royaume. Nuko ashaka kubaka ubwami bwe. Non, abikora gute? Un homme d'affaires qui n'est pas chrétien. Umuntu akaba ari umucuruzi atari umukristo. Un homme d'affaires, umuntu ukora ibintu by'amafere, ushobora kuba atari umucuruzi, ariko akora izindi affaires, ariko akaba atari umukristo. Il va prendre tous les moyens possibles azafata ibishoboka byose pour vous faire voir une chose de travers, kugira ngo akuyobye, akwereke ibitagenda, akwereke ibintu binyuranye n'uburyo cyo wagombaga kubibona. Uyu wagombaga kubona ko ari we Mesiya wawe, umubone ko ari Beelzebul. Uyu wagombaga kubona iri waje ugombaga kubona ko ari ijambo ry'igihe cyawe, ubone ko ari inteka mutwe.
iri jambo bagombaga kwakira rikaguha ubugingo ubone ko ari abapasiteri bari kwishakira amafaranga ibi bintu bagombaga kwakira bikakuzamura bikakwinjiza mu bwiza ubone ko ari ubutekamutwe buri aho ngaho niyo amadini y'inzaduka batubwiye ni mu minsi y'imperuka utundi twa tudini bavuze ninde uri kukubwira gutya ni satani kuko satani yigana n'iby'Imana kandi satani yikora nayo ikoresha abantu nk'uko Imana nayo ikoresha abantu Imana idufashe cyane s'il poursuit un but et qu'il a avantage iyo akomeje kandi akaba afitemo inyungu à vous faire agir ainsi akafite inyungu ko bakoresha gutyo à vous faire voir la chose comme ça kugira ngo atume mureba ibintu gutyo il vous présentera tout ce qu'il peut azabereka ibyo ashoboye byose et vous empêchera de voir la vérité là-dessus ababuze kubona ukuri kuri ibyo bintu muri kuri niba twakubwiye ko Yesu Kristo yari ukuzura ku Mana kose Satani azanyurira ku ruhande akuzanira umusiramu cyangwa undi mu Kristo akubwira ati voilà Yesu yaravuze ngo data arandika oui aramurutanye ubumana bwari buri muri wa mubiri burakomeye kurenza umubiri c'est ça ariko wazaza kuba ati ntabwo rero kare babiri buriya se data burya ruta Yesu ari Yesu akaba ari Mana Yesu ya ni intumwa ye ni intumwa nyine kubera ko yitumye ariko yari ari kumwe nayo niyo mpamvu tuvuga ngo umubonye ababonye bamutumye amina niyo mpamvu kumenya ukuri niyo bibatura nta munyedini waza kugufata amatwi ko yiboneye ngo gukatisha kujyane hirya yino mu gihe cyose waramaze guhishurira ukuri muri Imana nakubwira ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana uzavuga uti amen kubera ko yavutse nta mugabo cyangwa umugore ubigizemo uruhare nakubwira ko ari umuhanuzi uzavuga uti amen kubera ko yaje nk'uko ibyanditswe byavuze ko agomba kuza ari umuhanuzi amina nakubwira ko ari umutambyi uzavuga uti ni amina kubera ko ibyanditswe byavuze ko ari umutambyi nibakubwira ko ari igitambo gikuraho ibyaha uzavuga uti amina nibakubwira ko ari we mwuka wera uzavuga uti ni amina nibakubwira ko ari we data wa twese uzavuga amina kubera iki niko ibyanditswe byamuvuze niyo mpamvu kutizera kuri mu banyedini niko gutuma bavuga ko hariho iyindi Mana hirya ya Yesu ariko abafite guhishurirwa bakiriye ijambo ry'Imana umucyo w'igihe giheruka uyu munsi babizi neza yuko Kristo Yesu cyangwa le Seigneur Jésus Christ Mwami Yesu Kristo niwe Alpha na Omega niwe Yehova wo mu isezerano rya kera uwahuye na Paulo akamukubita hasi akabwira Paulo akamaza turinde mwami urinde ndikurenganya ati ni jewe Yesu uriho urenganya nese ko ndikurenganya abantu kumbi niwe ndikurenganya kumbi uri umwami w'iteka burya ntabwo nari mbizi kubera uwo munsi Paulo yamenye ko Yesu Kristo ari we Seigneur ari we mwami wenyine ari uwiteka wa misiri niyo mpamvu guhishurirwa iyo tugufite tugenda twareze igituza kubera ko tuzi ko ntawe waduhangara nubwo barize Frankfurt cyangwa barize muri Canada cyangwa mu Burayi cyangwa muri Amerika cyangwa aho wabarize hose bajya bavuga ngo nubwo barize ku nkuba niko abantu bajya bavuga ariko ntabwo habaho aho wabarize hose n'ibyo wabarize byose kubera ko ntabwo guhishurirwa ufite uri futi imbere y'umwana w'Imana imbere y'umuhungu n'umukobwa w'Imana wakiriye guhishurirwa kuko ijambo ry'Imana ntabwo rimenywa binyuze mu mashuri amen ijambo ry'Imana rimenyerwa mu guhishurirwa n'umwuka w'Imana amina niyo mpamvu uvuga ngo ushatse wabigenda wemeye nta n'umuntu watinya guhura nawe umusiramu mwaganira ukamubwira ko Yesu Kristo ari we Mana atabyemera akabyihorera umugaturika umuprotestant mwese mwaganira ukabereka ko Yesu Kristo atari ubutatu butagatifu amina kubera iki wakiriye guhishurirwa byatumye ubaturwa mu bubata bw'ubutatu butagatifu ubatirwa mu bubata bw'umwami wacu Yesu Kristo amina uyu muntu tumuvuze bwakwira bugaye ninde wizeye ibyo twumva haleluya ukuboko k'Uwiteka ninde kwashurirwa amen icyampa tugahishurirwa amina parce qu'il ne pense qu'à lui-même kuko umuntu aba yitekerezaho peu lui importe combien il peut mentir uburyo ingano yose y'uburyo yabeshyamo ashaka kuza kubeshya ngo burya no kubatiza abana ngo turabatiza kugira ngo bishire mu bwami tubakuriho n'icyaha cy'inkomoko kandi barabizi ko babeshya uko babibeshya kose ntabyo bizagutwara basize kubwira ko iyo umuntu yapfuye ajya muri purgatori
cyangwa ajya mu muriro akava mu muriro bakamusengera akava mu muriro akajya muri purgatori akezwa yamara kwezwa akajya mu ijuru bazabikubwira ariko ibyanditswe bigaragaza ko ibyo byose ari ibinyoma byo kwa Satani bigaragaza ko ari ikinyoma cya Satani ariko Satani we agerageza kubikora kugira ngo akubuze kubona ukuri amina bazagerageza kukwereka ko urareba ku mubatizo ni mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera nubereka yuko nta ntumwa yabikoze bazakubwira ngo ariko mu idini ntabwo ariko tubyigisha ntabwo ariko batubwiye nyamara twe tuzi ko Data Umwana n'Umwuka Wera ni le Seigneur Jésus Christ amina Data niwe Seigneur amina Mwana niwe Yesu Kristo niwe Mwuka Wera amina ko niko kwishurirwa Imana yaduhaye niyo mpamvu umuntu ufite kwishurirwa abanyedini bareba nk'umuntu barebera mu kibaya hasi uri kugasongera ku musozi amina kubera iki bishingikije ku bwenge bwabo ntabwo bakiriye gushurirwa Imana yaduhaye natwe ntabwo twarigeze ngo turote Imana yatatwereza umuhanuzi Branham uyu munsi ntabwo twateka kuba tuzi kuno kuri twakira uyu munsi bakaba tukira abanyedini nk'abandi bose ariko Imana yohereje umuhanuzi Branham Maraki 4:5 byari byaravuzwe amina byari byaranditswe ku Imana mbere yo kuza gucira isi witeka izatwereza umuhanuzi Eliya twamaze kumubona amina ibyo byaravuzwe ninde wizeye ibyo twumvise haleluya ninde wabyizeye icyo koruberetse cyari twavuga ati wisa c'est l'écriture ni byanditswe kandi no kuri ariko gusora kwabyo ni frère Branham Maraki 4 ni frère Branham muri byumva neza byari byaravuzwe ndetse n'abantu barabyizera ko byavuzwe ariko gusora kwabyo ninde ubyizera ninde wizera ibyo twumvise ninde wizeye ubutumwa bwiza twahishuriwe buvuye ku Mana Imana ni ingi muri banaje inkingi y'umuriro yindi yayoboye Abisiraheli bava mu Egiputa iyo niyo Mana iyoboye gusoka kwacu ninde wizeye ukuboko k'Uwiteka ninde kwahishuriwe ninde wizeye ibyo twumvise Imana yari yarabivuze ko mu minsi ya nyuma isi igiye gucirwa Uwiteka izamwohereza twamubonye Imana yaravuze ko mu minsi ya nyuma hazaba hari urwijiji rukomeye cyane si amina muri Zakariya 10 na 4:6 dore hazaba umunsi umwe uzwi n'Uwiteka utaramanywa ntube nijoro mu yandi magambo ni umunsi w'urwijiji ni umunsi wa Babiloni ni umunsi w'urwijiji ariko nibigera mu gihe cyane mugoroba umucyo uzarasa uwo mucyo waraturasiye mu gihe cyane mugoroba amina ninde wizeye ibyo haleluya ninde wizeye ibyo ngibyo Uwiteka Imana igi mu mujyi amina byari byaravuzwe ko umwami Imana nkuko yihishuye muri Israel kwanza duhereye n'inyuma tugiye n'inyuma uko yihishuye Abraham akabona umunsi w'Uwiteka akabona umunsi wa Elohim akamunezererwa akamwishimira akaza mu Bisiraheli akabihishurira Yesu yaravuze muri Luka 17:30 yuko uko byari bimeze mu iyo minsi y'Isodomu ubwo isi yari igiye gucirwaho iteka mbere yuko bacirwaho iteka Uwiteka yambaye umubiri aza kuvugana na Aburahamu amina Yesu aravuga ngo uko byari bimeze mu icyo gihe ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azishima byari byaravuzwe uyu munsi Imana yarabisoje hagati yacu ninde wizeye ninde wizeye ko iyi nkingi y'umuriro yuzuye yambaye umubiri wa Frère Branham ikavugana n'itorero ninde wabyizeye l'incarnation de la colonne de feu dans notre précieux Frère Branham bega kwinjira kw'inkingi y'umuriro muri Frère Branham ikavugana n'abantu na desincarnation no kongera gusohokamo Branham agakomeza kuba Branham nk'umuhanuzi afite umwuka w'Imana ninde wizeye ibyo twumvise bien aimé ninde koko byukuri wizeye ibyo twumvise ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe ninde wizeye Luka 17 yuko ari Imana yuzuye yigaragarije mu mubiri w'umuhanuzi Branham ninde ngende amina ariko mwizera ko itafasha ubuturo amina yarakoraga yarangiza ikataha ikazi gakora igataha Branham akayitegereza ikaza ikiinstalla est-ce que bavuze ngo il est en train de s'installer
en moi baba bavuze ngo iki s'installer ushobora kuvuga ngo il est en train de s'incarner en moi. Amina. Arimo aranyinjiramo. S'incarner, c'est entrer dans quelque chose. Alléluia. Amina. Amen. La colonne de feu. Il est à moi de 2 pieds 60 cm. Maintenant, il est en train de s'installer en moi. Ah, dis. Écoutez bien le message. Il est en train de s'incarner dans mon corps. Moi, Branham, avec mon esprit, je ne suis pas là. J'ai quitté ma chair. La colonne de feu est entrée en moi. Il s'est installé en moi. Amen. Waturutse muri California. Ikibazo ufite wasize so arwaye indwara imeze buryo mutuye kwibarabara rya kangahe, mutuye kwibarabara rya 8. Kubwo kwizera ufite urasanga yakize. Amina. Wowe sinkuzi nanye ntuzi arubunzi. Ariko ikibazo ufite ntabwo ari wowe. Uwo mwana mwicaranye ni uri gusengera. Arwaye asthma. Uwiteka aravuze ngo arakiza. Amina. Ninkubwira ikibazo ufite, nkakubwira izina ryawe, nkakubwira umugabo wawe, nkakubwira naho utuye, uri bwizere ko ruka 17 iri gusohora hagati yacu. Haleluya. Umuntu wese wizeye iryo jambo, Imana igimuhumugisha. Amen. Yahishuriwe gukora kw'Imana mu gihe cyacu. Haleluya. Amina. Icyo ni ikimenyetso cya nyuma umugeni agomba kwakira. Amina. Twari byari byaranditswe, ariko uyu munsi byamaze gusohora hagati yacu. Ninde wizeye ibyo Branham yavuze? Haleluya. Ninde wizeye ubutumwa Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi Branham? Ababwizera Imana igibaho mu gihe. Amen. Imana yaradusezeranije ko izatugarura ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Ku kwizera k'ukuri, ku mubatizo w'ukuri. Uyu munsi twamaze kugaruka ku kwizera k'ukuri. Imana imwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu munsi twagarutse ku mubatizo w'ukuri mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Ninde wizeye ibyo twumvise? Ninde wahishuriwe ukuboko k'Uwiteka? Amina. Amen. Ko twarabyumvise byari byaranditswe, ariko uyu munsi byarasohoye hagati yacu. Ninde wabyizeye? Ukuboko k'umwami Imana k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Amina. Ntabwo ari ibintu biri populaire, ntabwo ari ibintu biri mu bantu benshi, ntabwo ari ibintu bifitwe n'abantu bihanganye, bifitwe n'abana bato. Imana yishimiye guhishurira ubwiro bw'ijambo binyuze ku muhanuzi Branham. Amina. Imana ibahe umugisha cyane. Ninde wizeye ibyo twumvise? Ko twarumvise ko Imana izatugarurira. Uyu munsi ikaba yaratugaruriye, ikaba yaraduhaye ijambo ryayo tukagaruka ku rufatiro, kuri za nyigisho za mbere z'intumwa, kuri ya gahunda nziza mu itorero. Uyu munsi ninde wizeye ibyo twumvise? Ninde ugendera mu ijambo nk'uko twaryumvise? Ninde wizeye ko Frere Branham ari umucyo Imana yashyize mu gisekuruza cyacu? Ninde wabyizeye? Amina. Icyampa bene data bakamenya ko Imana hagati yacu binyuze ku muhanuzi yatuhaye umucyo kutumurikira mu rugendo. Amina. Bien-aimé, uyu munsi turi mu rugendo rujya he? Turajya mu bwiza, turajya kuzamura, ariko mwibuke ko ni urugendo twatangiye. Ni urugendo turimo guhera Imana iduhamagara, turi mu rugendo, ariko ruzasozwa no kugira gute? No kuzamurwa. Amina. Icyo nicyo cyiringiro gikomeye kiri imbere yacu. Ninde wizeye ibyo twumvise? Ukuboko k'Uwiteka ninde kwahishuriye? Ese uwizeye byamumariye iki? Ese warahindutse? Ese uyu munsi itara ryawe ririmo amavuta? Uyu munsi ufite umwuka wera? Abantu bose bizera ijambo n'umutima wabo wose bafite umwuka wera muri bo. Amen. Bafite umwuka wera. Amen. Kubera ko iyo wakira ijambo wakira imbaraga z'ijambo. Amen. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ninde wizeye ibyo twumvise? Twashoboraga gukomeza tukaganira byinshi, birahari biruzuye, ariko kwibyo ngibyo bikeya basi.
icyampa tukagira guhishura, icyampa tukagira umutima wizera cyangwa wakira amagambo y'Imana. Kwe n'amagambo y'Imana tukaba ikintu kimwe, tugategereza kugaruka ku mwami Yesu. Amina. Muzi ko umuhanuzi yaratubwiye ngo uwo mwami aza kwishura hagati mu itorero nk'umwana w'umuntu mu gihe dutegereje kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo ku bicu. Amina. Imana yabishimwe n'icyubahiro. Twabwiwe ko iki ngiki ni igihe cya Malaki 4. Amina. Iki ngiki ni igihe cya Luka 17. Ni igihe cyo gutegurwa k'umugeni. Message yaje guhamagara no gutegura umugeni ayoborwa mu bwiza. Imana ibamugisha. Icyampa ntihagire ikintu kitambika hagati yacu. Cyenda cyaba akazi, cyaba umugabo cyangwa umugore, cyaba inshuti cyangwa abavandimwe, icyampa ntihagire ikintu kitambika hagati yacu n'ino message. Kubera ko mwino message niho harimo imbaraga zacu, harimo ubugingo bwacu. Icyampa tukwizera. Ninde wizeye ibyo twumvise? Uwiteka bawumugisha. Icyampa mukizera, icyampa mugakomeza ijambo ry'Imana. Imana ibamugisha cyane. Buri wese ufite icyo cyifuzo mu mutima, Imana icyumve imuha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Iri jambo icyampa rigaha bene data n'abashiki banyu umugisha, kugira ngo twese tuzamuke tube mu kirere cyiza dutegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Reka duce bugufi dusenga Imana. Turagushimiye mwami Yesu Kristo, uri Imana yacu. Ntabwo waturetse ngo tugume mu mwijima w'amadini, waturetse ngo tugume mu byaha mu isi, watwereje umuhanuzi Branham umuha message y'igihe giheruka kugira ngo tugarure ku rufatiro rw'intumwa y'abahanuzi, kugira ngo tugaruke mu gahunda nziza, kugira ngo tuve mu buyobe no kurindagira twari turimo, tugaruke ku Mana y'ukuri, tugaruke ku ijambo rizima, tugaruke kuri za nyigisho za mbere z'intumwa Mana. Abawe urabazi Mana, niyo mpamvu nta n'impuhwe dufite zere nziza ufite Mana. Icyo tuzi cyo ni kimwe, nuko nta ntore n'imwe izazimira Senyeri, ahubwo bose uzabatarura watarurishije ijambo ryawe. Mwami Yesu Kristo, warakoze ku bwa message. Fasha bene data n'abashiki banjye, twese hamwe dushoboze kuviva, dushoboze kugendera muri message kuzageza igihe uzagarukira. Ude kuba abantu bazima, ude kuba umucyo umurika, ude kuba ijambo rigenda ryambaye umubiri hano ku isi, utugaragaze nk'abahungu n'abakobwa bawe. Nuko data mwiza, tugushimiye ko utateranije ubusa, kandi ko igihe cyose turi kumwe uduha ijambo, ukaduhaza mu mitima, utwuzuze umunezero w'agakiza Mana, utwuzuze imbaraga, tuba abantu basenga by'ukuri mu mwuka no mu kuri, kubera ko twizeye ijambo ribatura. Seigneur Jésus, ugenderere bene data nabo hirya no hino babohewe mu matorero ya bene data yitwa ya message, ariko bakaba batazi ibyino message, bakaba bararindagijwe n'abayobozi. Abo nabo turabasabiye mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo baramburire ukuboko mwami, ucinze rimwe cyangwa iyindi, kugira ngo bashe kubamurikira no kubabohora. Urakoze Seigneur Jésus, ngushimiye bene data n'abashiki banjye, ukomeze kuduhana imigisha mu gihe cyose kiri imbere, ubwiza bwawe butumurikire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom. Uwiteka Imana abamugisha mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo.